Hirya no hino mu gihugu, abayoboke b'amadini n'amatorero bemera Yezu cyangwa Yesu bizihije umunsi mukuru wa Pasika bitabira ku bwinshi kujya kuri za Kiliziya n'insengero, ku buryo hari naho wasangaga Abakristu basengera hanze kuko imbere insengero zuzuye. Indirimbo zo guhimbaza, ibisingizo n'inyigisho ziganisha kuri uyu munsi nibyo byaranze uyu munsi. Uyu munsi ni umunsi ukomeye ku cyitwa umukristo wese ahava akagera, kubera ko ni umunsi tuba twizihiza tuvuga ngo Kristo yarazutse. Yataza kuzuka ntago nk'itorero tuba turiho, kuko ibyiringiro byacu biri mu kuzuka kwa Kristo. Urumva rero ni umuntu ukomeye, Kristo ni umuntu udasanzwe. Pasika y'uyu munsi ni umunezero kuri twebwe. Izuka rye rero twijije uyu munsi ni ryo rituganisha mu munezero turimo ubona n'itorero muri rusange. Adupfiriye igihe kiza kugera umunsi wa gatatu arazuka, kugira ngo natwe abakristo tugire ibyiringiro by'uko Kristo yadupfiriye kandi akazukira muri twe, kugira ngo tubone ubugingo. Uyu munsi tuza nk'abantu baje mu birori kubera ko tuba twibuka neza icyo Yesu yakoze, ibyo bigatuma tuza mu nzu y'Imana tunezerewe, tuwizihiza kandi bituvuye ku mutima. Pasiteri mu itorero Betisida Holy Church buri kinka Marie Claudine avuga ko uyu munsi usobanuye intsinzi ku bakristo. Ubundi uyu ni umunsi ukomeye twebwe nk'abakristo twizihiza, kuko ni insinzi yacu, ni insinzi yacu muri we, muri Kristo niho tubonera agakiza, muri Kristo niho dukirira imivumo, muri Kristo niho dukirira indwara, kandi mu maraso ye niho twezerezwa. Ni umunsi kandi urangwa no gutanga isakaramentu rya batisimu no kujya ku igaburo ryera. Wari umunezero ku bakristo babatirishije abana babo kuri uyu munsi mukuru. Padiri mukuru wa Katedrale Saint Michel Consolateur Innocent arasobanura uko umukristo aba akwiye kwitwara. Umukristo aba agomba kwitwara nka Yezu Kristo. Iyi si turimo irimo amagorwa menshi, irimo ibishuko byinshi, irimo ibigusha byinshi, ariko Kristo yarabinaniye ati mbahaye urugero. Kugera ku giti cy'umusaraba, ku rupfu rw'iteka, yarageragejwe ariko aratsinda. Azuka rero avuga ati nimugire amahoro, ntimukuke umutima, nimundebereho, ningenzira ukuri n'ubugingo, unyemera agiye kuzabana nanjye. Kugira ngo hagere rero nuko aca mu nzira naciyemo, akongera kwemera kuba umwana w'Imana koko. Kuri uyu munsi mukuru wa Pasika, ubutumwa bwatanzwe bwibanze ku kugira urukundo, kubabarira n'ubwerekeye isanamitima, kuko ibyo byose Yezu yabinyuzemo kugeza atsinze urupfu. Kwizera John Patrick, Televiziyo Rwanda, Kigali.